Mwiriwe uyu ni wa mwanya w'ibiganiro byacu kuko twabasezeranyije twababwiye ko tuzacishaho ibiganiro byinshi twongeye kugaruka tudatinze uyu munsi ikiganiro cyacu kiribanda hejuru y'isuku nkuko twabibabwiye isuku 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 tuzakomeza tuvuga isuku tuzakomeza tubereka ibikoresho by'isuku uyu munsi ibyo tugiye gukora turabereka uburyo wakora wakora hasi kuri hard floor cyangwa se ku mbaho zawe cyangwa se uburyo watunza imbaho zawe bayifite imbaho mu nzu cyangwa se nkuko bayivuga mu rurimi rw'icyongereza hard floor ni ibihe bikoresho wakoresha kugira ngo ikomeze ikayangane ikomeze igaragara ari nsha ikomeze ise neza n'uwinjiye mu nzaga akabona inzu yawe irasa nkaho warayigiyemo kandi umaze iminsi rero uyu munsi turakoresha iyi iyi rero uyikoresha all floors cleaner iyi ngiyi uyikoresha igihe hasi hawe cyangwa imbaho zawe zidacafuye cyane zidafite umwanda utuma uba wakoresha amazi icyo gihe nicyo gihe ukoresha iyi ngiyi igihe hatari umwanda igihe hasa neza igihe ari ugukuraho ivumbi rikeya gusa atari igihe ushobora kuyikoresha ngo numara ubone ibizinga byagiye bicaho kubera ko hari hacafuye cyane dufite iyindi iyindi iyi nayo ni shine refresher shine refresher tuyikoresha igihe ushaka ko hakayangana nyine ha shining hakayangana ariko bwa bukayangane bwayo ntabwo buramba ntabwo mara igihe kirekire ntabwo mara amezi ni ukugira ngo hakayangane nimba wahogeje noneho ugasubira ugakoresha iyi kugira ngo hakayangane hase neza ariko bwa bukayangane ntiburamba cyane ni ukuvuga ngo wabanjije ukoresha iyi ngiyi iyi niyo wabanjije gukoresha yo gukilininga yo koza noneho bwa kabiri ugakoresha iyi dufite nanone iyindi ya gatatu iyindi ya gatatu yitwa ngo ni wood floor restorer ni ukuvuga ngo iyo iyigira nsha irongera igasa nk'aho ibaye nsha ni ukuvuga ngo imbaho zawe zashushutse cyangwa se wakoresheje amazi zigahindura ibara irongera ikazigira nsha zirongera igasa nk'aho zibaye nsha irongera ikasa nk'aho izikoze zibaye nshasha kandi iyi ngiyi iyishizeho iraramba urabona nk'ubu na foto yayo irabyerekana ahangaha ni igihe zahindutse ibara ibara rigahinduka zikaba umweru noneho iyo ukoresheje iyi zirongera zigasa nk'uko zigasa nk'aho zabaye nsha ukundi urashobora kubona aha n'aha haratandukanye uku niko bimera niyi twaberetse urabona ziba zimeze gutya ariko wazikora zigasa nk'aha nanone ubigereranyije n'iyi izi wabona ko ari nsha zose n'imbaho zimeze kimwe ariko hazahindutse cyane zirasa n'izisize amavuta zirakayangana cyane zirashayininga cyane ni ukuvuga ngo hano zabaye nsha zaremetse bushaje niko twavuga nanone inzu yawe ibaye icafuye cyane wakoresha iyi wakoresha amazi ugakoresha n'igikoropo gisanzwe urabona harimo amazi harimo igikoropo noneho ugahanagura nyine kujya mu ntakoropa kujya bisanzwe dusanzwe dukoropa ari abari muri afurika barakoropa abari inaha turakoropa
rero njewe kugira ngo kore imbaho zanje zise neza nzambanza ngakoresha amazi ngakoropa hose n'amazi hakuma noneho hamara kuma iyo hamaze kuma kabona gukoresha iyi ngiyi iyizigira nshasha iyi niyo nkoresha iyo namaze gukoropa uwo munsi maze gukoropa amazi yamaze kuma ngakoresha iyi nanone iyo hashize nk'ibyumweru bibiri biterwa n'abantu ufite ntabwo ari ukuvuga ngo n'ibyumweru bibiri ngo ugende ugire ibyumweru bibiri ngo niko navuze biterwa n'abantu ufite mu nzu ubwo rero njewe ntabwo mfite abantu benshi mu nzu ndakubura nanone buri munsi uko bisanzwe n'umweyo buri gitondo ndakubura imbaho zanje ariko iyo hamaze nk'ibyumweru bibiri nibwo nongera ngakoresha iyi namara kuyikoresha hari ubwo mbirekera gutyo sinshireho iyo gushininga kuko iyo ugishiraho iyi niyo wakoresha iyi yindi haba hagisa neza hakukomeza hagasa neza iyo bimaze igihe rero nk'amezi abiri nibwo nkoresha iyi ngakoresha iyi namara ngakoresha n'iyi ngiyi zonyine akaba arizo nkoresha igihe cyo gukoresha iyi nicyo gihe nkoresha amazi igihe ngiye gukoresha iyi nicyo gihe nkoresha amazi naho ubundi mpaye nkoresha iyo gukilininga iyi niyo ngenda mpanagurisha mu buzima busanzwe nyuma y'icyumweru nyuma y'ibyumweru bibiri ngakoresha iyi ngiyi twavuze yuko ukoresha amazi n'igikoropo ugakoropa mu nzu yawe iyo hacafuye cyane cyangwa se handuye cyane noneho wamara gukoropa humye hamaze kuma neza amazi yumutse ukabona gukoresha iyi ngiyi niko twavuze noneho iyo hashize iminsi hashize nk'ibyumweru bibiri ubona hatangiye kuza umwanda nibwo nanone twavuze yuko ukoresha iyi iyo hashize ibyumweru bibiri bitatu bitewe n'abantu ufite bitewe n'uko inzu yawe yandura nibwo ukoresha iyi ngiyi iyo umaze kuyikoresha rero nibwo ushiraho iyi iyo wamaze gukoresha iriya yo gukilininga gusa nibwo ushiraho iyi bitewe n'abantu ufite mu nzu sinakubwira ngo wabikora nyuma y'ibyumweru bibiri ufite abantu barindwi mu nzu ufite abantu umunani mu nzu biterwa n'inzu yawe uko mungana mu nzu umuntu aragabanuka ari umwe n'umwanda ukagabanuka umuntu ariyongera n'umwanda ukiyongera uko muri benshi ni nako n'inzu yanyu yandura uko muri bakeya niko inzu itinda kwandura rero ugakoresha iyi ni ukuvuga ngo twavuze ko iyi ya gatatu urabanza ugakoresha amazi umunsi wo kuyikoresha amazi yamara kuma ku mbaho ukabona kuyikoresha ntabwo ukoresha izi zombi ukabona gukoresha iyi ni ukuvuga ngo uba urangije kuyikoresha none se murabibona yuko ifite imifuniko imeze gutya ntabwo twayikoresha imeze gutya twebwe kubera ko twakoresha inzu turakifungura aha urafungura gutya bamara gufungura ukazana aka kantu rero ni ka kandi naberetse narimo mpanaguza ibirahuri ndagakoresha namara nkongera nkakoza ubwo kakiri kabisi nkakoza cyane ugafunga gutya ikindi dukoresha aka kantu murabibona sinzi cameraman wanje ko ari kubibona dukoresha aka kantu murabibona niko twavuze ko dukoresha aka kantu murakabona ngaka nanone tugakoresha akameze gutya uyu mwenda murabibona gafite aha hantu gafite n'aka kandi kameze nk'umufuka ngaka ni gute bikorwa tubikoresha gutya murabibona hano ni imbere tugashira hano twamara nanone tugashira hano iyo urangije urafunga ubwo twamaze gufunga murabibona
wafunze murabireba murabireba uko niko gakorwa noneho rero tugiye twamaze gukoropa inzu yacu ntabwo twaberetse gukoropa kuko buri munzu wese arabizi uko bakoropa twashatse gusa kubereka iyi miti ariko nakorose narangije humye none rero ngiye kubereka uko uyu muti ukora turashahira murabibona turashahira turashahira iyo maze gushahira ugenda ugira gutya usa n'usiga kongera ugashahira uko ushahira ukongera ugasiga kongera ugashahira kugira ngo imbaho zawe zombe uyu muti none ugashahira urabibona ko bitandukanye hano naha twasize ko urabibona ko bitandukanye urabireba ko bitandukanye ntabwo bisa wabibona hano naha ko bitandukanye ukongera ugashahira cyangwa se ugasprayinga mu mvugo y'icyongereza urabibona ko bitandukanye hano naha twasize ko urabibona ko bitandukanye urabireba ko bitandukanye ntabwo bisa wabibona hano naha ko bitandukanye ukongera ugashahira cyangwa se ugasprayinga mu mvugo y'icyongereza murabibona ko bitandukanye murabibona ko hari hagaragara hashayininga cyane cyangwa se hakayangana cyane ugasiga ni nka kujya usiga inzara ni nka kujya usiga verini ku nzara kujya inzara zawe zihinduka na floro yawe niko ihinduka cyangwa se imbaho zawe niko zihinduka aka kantu rero iyo umaze kugakoresha urakamesa ukakanika ukakumisha ukakabika neza ahantu utakabura nje dufite ari twinshi hari igihe nkoresha tubiri hari igihe nkoresha dutatu ariko urakoza ukakamesa ukakabika rero ni uko niko dukora isuku ndakamesa hamwe n'udutapi two mu nzu two hasi kakamesa hamwe n'igikoropo byose nkabishyira muri mashini nkabimesa namara nkabyanika bikuma ntabwo nzumisha ndabyanika gusa bikuma noneho kakabika ukamenyaho uzagashakira ubutaha mwabibonye biroroshe kugashiramo gafite imifuka hano imbere ibiri ushyira muri kariya kantu ugagashiramo mwabibonye rero uko dukora isuku y'imbaho cyangwa se hasi uko twoza imbaho zacu mwabonye bikoresho dukoresha n'ibiriya ngahe namwe mugerageze kugira ngo inzu yanyu ikomeze ise neza irakora kandi imara igihe bimara igihe bikurikiranye n'abantu ufite mu nzu
iyo ufite abantu bakeya mu nzu mu by'ukuri biraramba bikagira n'amezi ane inzu yawe igisa neza ariko bitari ukuvuga ngo ni ugusa neza gusa ngo wasize warekeye aho urakubura buri munsi kuko bisanzwe kuko dusanzwe dukubura ugakubura inzu yawe nanone wabona hatangiye kwandura ukandagira amaguru ukumva atangiye gufata ukongera nanone ugakoresha ya yindi twaberetse yo gukininga nanone ukongera ugasigaho ya yindi yo gushayininga nayo ukongera ukayishiraho kugira ngo floor yawe cyangwa se imbaho zawe zikomeze zise neza niki kitubwira ko hacafuye cyane cyangwa se handuye cyane urakandagira ukumva ikirenge ko kiramatira hasi icyo gihe ukeneye koza n'amazi ukongera ukabona gushiraho ari amasabune twakubwiye aya masabune arakora kandi akora neza bimeze nka kujya kw'abantu bakunze gusiga inzara ni nka kujya iyo wasize inzara ugashiraho verni ya netre kwa kundi shining inzara zawe zishining cyangwa se zikayangana biba bigaragara ko ari umweru inzara zawe ko ari umweru ariko nanone bikagaragara ko wazisize zisa neza bidasanzwe nimbaho rero nuko niko zisa ziba zitahindutse ibara ngo zari umweru ziba umukara cyangwa se zari brown zihinduka iyindi shusho ariko zirushaho kuba nziza zirushaho gukayangana zirushaho kuba nshasha uriya muti rero uzigira nshasha zihita ziba nshasha ukagira ngo inzu mwayigezemo uwo munsi rero ntiduharanire kugura amazu gusa tutaramenye gukora isuku y'amazu yacu natwe twayikorera natwe twabyiga utarinze kuzana abantu bo kuyigufasha wayikora wenyine ngo ibifate umuntu iminiti myinshi uroza n'amazi wamara ugasigaho uriya muti inzu yawe igasa neza wakandagira kuri tapi yawe igakomeza isa neza kuko n'imbaho zisa neza naho ubundi tapi yawe yandura ko no hasi hacafuye rero inzu zacu tuzigirira isuku ni hehe wasanga biriya bikoresho cyangwa siriya miti dukoresha njewe aho ntuye nyigurira mu bintu by'ubwubatsi muri ari amasoko agurisha ibintu by'ubwubatsi agurisha imbaho agurisha amatapi agurisha amafrigo haba hari ahantu haba hari section cyangwa se haba hari ahantu babigurishiriza wabibaza wabaza uti ibintu byo koza imbaho hard floor niyo nabibonera wabibona Home Depot niho nza nyigurira wabibona muri Lowe's niho wabibonera twebwe kubaherereye hano niyo soko yacu tubiboneramo nawe warebera ahantu hari ibintu by'ubwubatsi ahantu bacuruza ibintu by'imbaho cyangwa se ahantu bagurisha amakapet ahantu bagurisha amafrigo ahantu bagurisha ibintu byo mu nzu aho ngaho bajije babikwereka ni naho habonekana turiya tuntu two koza turiya twenda twogesha kariya kantu twogesha byose ubisanga aho ngaho wabaza biba biri mu gace kamwe wabibaza ukabibona tugira isuku kugira ngo tugire ubuzima bwiza isuku ni nziza isuku ni iduha sante iduha kubaho neza rero duharanire kugira isuku niyo tudafite abakozi niyo turi mu bihugu bidafite abakozi ariko nanone twakomeza tukaba heza kuko dufite imbaraga zo gukora imbaraga dufite zatujana mu kazi tugakora no mu nzu rero duharanire gukora isuku kugira ngo tube mu buzima bwiza murakoze dufite ibiganiro byinshi twagiye ducishaho birashoboka yuko baba batarabibonye ariko channel yacu yitwa Clemence Toto at home iriho ama video menshi turateka dukora isuku tuzagenda tubereka n'ibindi bitandukanye ariko bigize ubuzima tuzazana n'ibitari byo guteka n'ibitari by'isuku ariko tubona byubaka tubona bikenewe nico twashiriye hi channel yacu n'ukugira ngo dufashe abantu babimukira babaje muri ibi bihugu bavuye ahandi badashobora kumenya aho bashakira ibikoresho badashobora kumenya aho babariza ikintu nukuri ubu nibwo buryo bwiza twabonye bwo kugira ngo tubafashe bibashe kugera ku bantu benshi kandi bibashe kubageraho byihuse kandi bitabaruhije wakwandika muri commentaire ibyo utumvishije ibyo ushaka gusiguza nanone nabyo wakwandika ndabisoma cyane kandi ngasubiza nanone hari ibindi mukeneye ko tubagezaho mwumva mwifuza nanone mwatwandikira mukatubwira
nimutubwire ibitekerezo byanyu kugira ngo biduhe imbaraga zo kongera gukora andi ma video menshi. Nta kindi tuyakorera ni ukugira ngo bibubake bibafashe mubibone biboroheye bitabagoye. Ngaho nimukore like, mukore share ku bandi, muyitange cyangwa se turabakunda kandi tunashimira abamaze gukora subscribe ni benshi, turababona n'abakurikira ni benshi. Rero nimukomeze mukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi naho butaha. Bye bye. Thank you.